data twese uri mu ijuru garutse imbere yawe nanone nk'umuhirinzi rwose mana ufite ibyaha nk'iby'akagurube noneho mana nzanye ikibazo cy'ingutu ubanza uritabaza Gaburiyeli akagufasha n'ukuri kw'Imana. kakajwe urakaza neza mu rubanza tugiye kukubaza ibibazo nubitsinda urajya mu ijuru nutabitsinda urajya ikuzimu. Wa mwambaro w'isoni yawuvuyemo navutse ubwa kabiri ngampindura mushya yanyuhagije ng'amaraso ye. cecekaho ibyo ngibyo ntabyo twakubajije. urashinjwa gutuka Imana yawe ugashinjwa no gutuka bagenzi bawe. ibyo bibazo nibyo uregwa kandi koresha uburyo bushoboka bwose kugira ngo ubyivaneho. Iryo ni itabi riri kukuvugisha. nugomeza gutukana hano urajya ikuzimu kandi urahita unagwa mu muriro utazima. komeza urubanza. apfuye mu bwenge upfa mu mutima upfa haruguru no hepfo. uyu munsi nje ni pasiteri kuri upakata sigiriri komanyina vutuvutu. utangiye kwiha inzego utarimo. izo nzego uri kwiha zifite kuza kugukoraho. gerageza wihe inzego urimo cyangwa inzego ugendana nazo. ndi kubona utari kubasha kumva ibyo ndi kukubaza. ndi kukubaza ibibazo ariko ntabwo uri kunsubiza. ndi kukubaza ngo icyaha cya mbere wakoze ni ikihe kuko nsanzwe nkuzi ibyaha byo gutukana kandi gutukana si byiza nabyo uraza ko byihanira. ceceka aho ngaho ahubwo ugiye guhanirwa kuba warigize pasiteri utari we kandi icyo cyaha nacyo gihanirwa kuba watwikishwa n'umuriro utazima. uyu munsi nje ni pasiteri kuri upakata sigiriri komanyina vutuvutu. we nderetswe weretswe iki? ahubwo ko ndi kubona ibintu byawe bikomeje kuba bibi reka nze nkunage mu muriro. izo ndirimbo zawe wowe wiririmbishwa nta n'ikintu zakumarira. ngaho shiraho akaririmbo kamwe kaguherekeza ujye mu muriro utazima. ndabarozi ndetse n'imbwa ngayiwe bazajugunywa hanze nk'ibiborebore. icyo gihe tuzamuka yorodani tuzicara dusorome imbuto. ngaho ijye kuzimu nibyo washatse kuva kare kose. ngaho simbuka ujye kwa Satani.